Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Iyo ni yaranye mu bihe bya nyuma mu bihe bya nyuma bye. Niyo yanditse. Niyo yanditse amwe ni nyirya gaca. I got a chai. Arabikubwira kandi koko ndabibona ndabireba ndabona vi ahite akakoboko yarakarebye yarakarebye urakureba ati wowe ufite urakundwa uranabona ariko wapi eruki baje 94 tariki 6/7 mwari muri kumwe icyo gihe kwe turi kumwe icyo gihe mwari abanaga mu rugo mu rugo nari umuzamiwe yarambye ati nyana yingo n'ubwanyuma bwanje duherukanye humura we ntacyo ko twaragiye rugamba uramuhamagara ati rugamba abaserikare ngo karame ngo rugamba wowe watukaramo wadukarabisha ukatuka ukaturogwa aturogwa turanyiza uracyari mu Kristo ndati cyane ingabira hanaguye umugaru hanaguye inkindira hanaguye ijuru ndaryinjira mu mpamiriza yego rugamba yose amushyira imbere ubu asora nabi bose bashyira hari aba Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Mwese kubadukurikiye ku Impanuro TV ndasuze mbayikaze mudukurikira neza cyane n'uyu munsi mukaba muri kumwe natwe. Mushimiye cyane cyane wowe uri hanze y'u Rwanda udukurikira, shimiye by'umwihariko uri mu Rwanda hose, wumva uri muri Kinyarwanda udukurikiye aho uri hose, ukomeze kugubwa neza. Shuti bavandimwe, rero uyu munsi ni byiza cyane ko tujye kuganira ikiganiro kigiye kugaruka cyane cyane ku mateka yahahise bijyanye n'umuziki w'u Rwanda. Twese uko turi ahangaha tuzi ko umuziki w'u Rwanda hari aho ugeze uyu munsi, ariko hari abagize uruhare kugira ngo urusheho kumenyekana mu ruhando mpuzamahanga. Iyo mbivuze ibyo ngibyo, wumva abahanzi batandukanye, wumva Impala, wumva ama orkestra atandukanye yagiye yamamara ku ndirimbo zagiye zikundwa n'abantu batari bakeya, ariko hari kizigenza Rugamba Sipiriyane mwenyewe. Uyu munsi rero hari abantu bamwe bari bari mu itsinda rigari cyane ry'amasimbi n'amakombe, haba babyinaga haba baririmbaga. Abantu benshi cyane bakunze kwibaza abo bantu bagiye hehe. Tugize umugisha wo kuba turi kumwe n'umwe mu bagabo bari mu masimbi n'amakombe, hari ibyo yarashinzwemo, turaza kumenya byinshi cyane bigiye birambuye. Turashaka ko dusangira kuri ayo mateka. Wowe udukurikiye na kanya keza, wari ufite amatsiko kubijyanye n'amasimbi n'amakombe, wari ufite amatsiko kubijyanye na Rugamba Sipiriyane uyu munsi agiye gushira. Turi mu karere ka Nyamagabe, umurenge w'uwa Cyanika niho turi ndani, ari naho uyu mugabo avuka bya nyabyo. By'umwihariko ntituri butinde, ntabwo turi buniga n'ijambo, ni umugabo turamuha akanya yivuge nawe ahantu uri komeze kudukurikirana, kandi wibuke ukore subscribe ku Impanuro TV by'umwihariko aho hasi uhakande, kandi wibuke unakande notification kugira ngo ibindi biganiro bizagiye kugeraho ku gihe, gahunda zose zikomeze kugenda neza. Papa muraho neza? Muraho. Murakoze cyane rero, turabakiye ku Impanuro TV, murakoze komeye. Mwibwira abantu badukurikiranye kugira ngo munyimutse yuganira nde uyu munsi. Uyu munsi wo mujye uganira abantu takarengane Evariste. Yego. Nka abantu mu majyepfo, akarere ka Nyamagabe, murenge wa Cyanika, akagari ka Ngoma. Nka abantu nabanye na Rugamba kuva 2006 nari umwana mutoya. Yego. Rugamba akaba ari uwe wacu, akaba yiganye na data umwaka wa mbere, baza guhura bageze mu busaza bwo, ariko arabasaza bibikwerere, ariko bakaba barageze kubana bariganye umwaka wa mbere. Papa kurikirane iyi guhamiriza, Rugamba akurikirana amashuri, aza baza kuburanaho gato, ariko baza kuzabonana mu bihe byakurikiyeho. Yes, mwamwumvise yitwa Karinganire Evariste, ni umwe mu bantu babanye na Rugamba Sipiriyane, biturutse kuri papa we ko yagiranye ibihe byiza na Rugamba Sipiriyane, bakaza no kubana mu masimbi n'amakombe. Niba ntibeshye, uri Karinganire wande? Watonero. Tonero wande? Waru Terezi Ngoga. Terezi Ngoga wande? Ewe waru Nyembuka. Nyembuka wande? Aho niho ngereje. Guma. Buri mugabo wese agira icyivugo, wese aho ava akagera. Nagira ngo nawe uhawe rugari.
nitwa rushita namakuzu rwampambara nyamwagaze igenda muzira zivuba nyamubudo mutetero muteta bikwe niho twataramanye simusege cyande ngabonyugo nkaba rwandu rwamugenga w'indeko guma atubwiye ko ngo rugamba mwatangiranye kubana na 2076 ubundi ngirize no bavutse byaje eh je navutse 76 63 muza kubura 7 76 nari umwana muto ahantu turi ndiho mwavukiye cyangwa abo haje nyuma navukiye ni hano mbe ni hano muri umurenge umurenge wa cyanika niho bavukiye ni naho wanabyirukira n'uyu munsi ni wiki niho ngire ubundi mu bwana bwawe hari ikintu yenda hano hano muhabyirukira hari hameze gute ko nyine ngo nahantu hamwe mu gace kamwe ko mu gihugu kagiye kavukamo abantu bakomeye uretse rugamba Sipiriyane ngire ngo na madamu nyakubahwa Jeannette Kagame nabavuka hano mu cyanika urumva mwavukiye ahantu hakomeye kandi igitega hakurya rwose ndahareba n'amaso ubundi nyirizina ahantu mwabyirutse mu buhebuze imibereho mwari mufite hano ni iyihe mbere yuko byo byose binabwo imibereho mvuka yego nasanze data ari umubumbyi ariko akabakunda guhamiriza yabaga mu itoro bita inyarurembo muri kiza rero kujya mukurikiraho cyane ndebe uko hamiriza bahamiriza nanye nkaryoherwa nkabasha kujya mu ndumwana ariko bagasanga ndumuhanga yego nuko ubundi buzima twabayemo nubwo kubumba tugafasha ababyeyi nkuko bakabumba tukabumba izinkono tukabaho muri ubwo buryo nano uyu munsi biracyakomeje nabwo mwabiretse ntabwo twabiretse kuko ari umwuga baturetse ni umwuga bareze kandi unareze n'abana banyu biragaragara bameze neza cyane rugamba kugira ngo yenda watubwiye ko yenda mbere yuko ujyayo kubera papa wawe nibiki papa yakuganirije kuri rugamba mbere yuko yenda byanatumye yenda nakujyana mwitorero ry'amasimbi n'amakombe ah rugamba yaje no hari umugabo witwa Saveri yakoreheje yubiri kuko rero yarabanye na rugamba atumaho rugamba yego amutumyeho rugamba araza aje abona papa wanje tonero arambye ati tona ati uraho ndaturaho ati nkwemereye akazi abyira bavuza amakondera bati duterera ikondera tonera kuri ubwatsi yego abonya kazi umusaza witwa Rubera abavugije ikondera bari arigikirije papa ahamirije mbura mbona abandi ntababajije kumufasha nari impare nange icyo gihe ubwo nanyine nahise nkoresha uko nshoboye ufasha data gukura ubwatsi yego nsohotse ikondera ngiye imbere ya papa rugamba mbonye ati ashima ubwo nibwo nahise njyana na data ufite imyaka ingahe ubwo icyo gihe 13 13 ubwinjiye masimbi n'amakombe nitwe twari hanze mu kibazo cy'imihamirizo na hari abasaza baturukagiye bakinye mu itorero ishyaka ry'ibwami bitwa babunungu na base musambi yego bazanaga imihamirizo mu bambere bari bashaka kuyifata na ruwambere kuko twatangiye itorero ari jyewe ari papa wanjye data wacu na muri umuntu wanjye aho hano mu birambo ese amakondera muracyagirana amakondera tuyabonye twayavuza urabyibuka neza cyane cyane nari curanga ni ukuvuga ngo ubayinjiye mufite imyaka 13 ubundi masimi n'amakombe yabagizwe n'abantu bangahe ese mu byukuri nyakuri ibintu abantu batazi ku masimi n'amakombe wadusangiza ni iki yenda bete y'amatsiko amasimi n'amakombe mbega ryaje ari itorero rizamutse vuba kuko amatorero yandi yari ariho nka yabagamo mu cyo bitaga komine hari iry'Inyanza ni rya Hekarama bikitwa Karama yego nibwo niyo matero yari ariho niyo nibo bantu bari babaje guhameza kuko hari abari baravuye mu matero nka yo aho Nyanza nyine batozwe na bakinaga ibwami yego no yari amatero akomeye yari amatero akomeye cyane kwinjira muri umwana mutoya hari harimo abantu bakuze bagiye batandukanye byarakore kwisangamo abakuze jyewe nagiye mbega ndi nk'umuhanga kuko ari benshi baje hajya mbigisha intambwe zo guhamiriza wese bari barazikuye he jyewe nari nazikuye mu itorero data yakinagamo igitwa inyarurembo mwarimo bizi cyane cyane Nuyu munsi ndaza uraza kuduha kanya cyane uducira umugara ndawufite nawo urawufite ndawufite umugara mu kanya turaje rwose tubushyiremo dugaragaze dukumbuza abantu hari abantu cyane babikumbuye ubundi rugamba Sipiriyane yari muntu kimu magambo arambuye rugamba yari umuntu ukunda abantu bose ni rugamba yari umusa ntiyarobanuraga iki hari naho twagiye gukina mu Faransa wagiye mu Faransa cyane reka da mu Faransa buraya narabwirutse narabwirutse cyane kuko naho nituye izi ni nyana y'ingwe twari ku kigobe cya Paris muri Asia ndaje ratubwira byinshi cyane n'umufite amateka akomeye ngire ngo bite amatsiko rugamba Sipiriyane ndamugihura ku munsi wa mbere ikintu wamubonyeho cyari kiyenda cyatumye
urushaho kugenda umwiyumvamo uko iminsi yagendaga izamuka. Rugamba kumwiyumvamo yari umubyeyi utavangura abantu. Abana bose n'abasaza yadufataga kimwe. Yari umuntu mbega sinabivuga ngo yari umuntu wundi ugwa neza kuko buri icyo gihe gye ndimbuka nari ntahageze icyo gukora amafaranga atubutse hari abatampurere bagakora icya 5 hari abafite kontara baringane bagakora 4,000 bya kera ariko gye yaravuze ati nzajya nkuhembera yanyeraga 900 icyo gihe yararyoshye ari menshi cyane rwose rugamba gye mubona abana n'abasaza yadufataga kimwe iyo umwe yakosaga mu bana bye twese yadushyiragaho turitora akaduha yadutozaga umuco mwiza wo kubana yarafite abana bange we rero afite abana 10 mudamu we nawe akomoka ino hano hani ngoma mwahaciye hano ne hano neza batakaga hano ku gasantre hano mwagaciho uvuye ku kagari hano ku murinzi nyamara aha hantu ntiyasanzwe harakomeye cyane nuko rero uba ugezemo urayoboye ubundi kugira ngo muzajye kujya Burayi mwagiye gute ese byari bimeze bite icyo gihe mu Burayi n'ubuhanga ubwo icyo gihe kuko Rugamba itorero ryaje gukura rirakura ku buryo abantu bamwishimiye n'abantu baturuka hirya hino muri Butare baraje ku buryo Rugamba bagafite itorero y'abantu 120 hakaba harimo amatorero amatoya hari amasimba asingizwa adasumbwa ibihame ibame rya ritorero ryanye ry'urubyiruko yego hari isonga ry'abasore hari ni rumenesha rw'abasaza rw'ibikwere ubwo gihe twakoraga amarushanwa Rugamba akaduha imihigo itorero ryanjye ugasanga rirabahiga rirakaze cyane abaye ibihame byari bikaze enda turabizi ende by'amateka yabaye mu Rwanda ubundi tusimutse gatoya abantu babaye masimbi n'amakombe abasigaye bahari nibangahe uyu munsi hari benshi bahimutse yenda bavuga baba bafunze batahimutse no bagiye bigaragaza mu nka ya ndirimbo ye yari ndirimbo yaririmbye ngo umuti ubutire nuko wanga guhemuka umuti ubutire nuko wanga guhemuka ni abenshi bakurikije intambwe iyo nyigisho nibo bakibasha gutera intambwe ntawe hangaha nuko rero ugiyemo bamufashe rutemikirire mwerekeje Burayi mwari mu kubutumire wari ugeze imyaka ingahe icyo gihe icyo gihe nari nagiye muri Aziya afite 17 kuko nari nta wancikaga mu ngamba iyo nakinaga ku rugamba rwa kabiri ntarabona ingufu nabaga ndi ku mukondo ariko ngaharanira kujya imbere kugikokora imbere cyo ku mukondo icyo kintu icyo naharaniraga mu ntambwe cyatumye ujya niyo mu mahanga yose ku mutagaro w'ingoma ubwo mu Burayi bapimaga iki umuntu azi akaba yayatera nk'imbyino akamenya kuvuza ingoma akamenya ikondera akamenya n'imihamirizo hafi nk'itandatu nk'ubugiye mu mutwe wanjye ngiye hari imihamirizo nyanditse nshobora guhamiriza imihamirizo 33 itandukanye hari yavuye mu ishyaka iva mu ndakikirwa wajya ibiganiro hatandukanye inagira niga hatandukanye mu matorero ya kera ese ku ruhande rwawe uyu munsi urumva wagenza amahanga atandukanye hano wa mbere wabanje kujya uvuye mu Rwanda ni hehe muri Aziya mu cyo gihugu Arabia Saudite wageze mu Barabu nageze mu Barabu kujya mu ndege bwa mbere byarakoroheye bwa si ubwa mbere kuko navuye i Kigali muri Petit Hotel ngo Butare kubera igikorwa nacyo nari maze gukora mu ngamba cyari igikorwa kimeze gute hari ukuntu twabikinaga twereka umuheto noneho mugenzi wanjye yambaye inkota aza gusimbuka inkota ivamo ivuyemo imufata umwenda hano inyuma uko agenda agomba kuza gusimbuka ngace bugufi yereka umuheto bipfuka mu maso kuko twari kuri scene hejuru ahagana he Kigali muri centre culturel icyo gihe mwaka simbuka ariko icyo gihe hari haje mu mbutu na Habyarimana batwari muri iyo sare yego noneho undi yagenda gutya yiyeka inkota yamukomeje ariyo atanabizi ahubwo ntiyari yazi ko yari urwubati rwawe rwavuyemo ruhita rwishiga ubugi bumureba abantu agomba kuza gusimbuka ngayirase gutya ubwo noneho mugenda imbere agiye imbere agiye gusimbuka ngagende inkota nyikomo umutego gutya yikubita hasi abantu bakomoma aho bakomoma mashyi cyane nawe kandi rawo kumuhamiriza ni naho natangiriye kugendera mu ndege imva ni Petit Porteur ingezi gutera e ntabwo wabwiye indege nari basanzwe zimenyereye
icyo gihe mwari wari muri inyuma muri mu kubyina eh arimo atamba agiye gusimbuka inkotera zamuka inkota yari ikomeye yari ayifite yari yavuyemo urwubati eh none agiye gusimbuka ngo yari ku muheto mpita nyikubita umutego yikubita hasi ubu gitinze gutyo uri umuntu w'umugabo cyane amashyemashyemashye menshi cyane eh buraje aho ngaho ubwo mu mugiye muri Arabia Saudite eh Arabia Saudite twagiye turabagabo 20 n'abagore oya ntabagore bagiye kubera iki ntabwo abagore ntibako ko ngabagore muri maka ntibagaragara eh ntibagaragara mu maso mu maso eh niyo mpamvu eh mwagiye muri abagabo 20 kwisanga muri abagabo 20 mu gihugu cyose twaragiye cyane twarisanzaga tukagira inomero zitandukanye ukavuza ikondera bagahamiriza tukabyina imbyino zisanzwe mu ngamba z'abahungu eh warwakazi izo zose rero ya niwo bashaka gutera intambwe byari ibiro bimeze bite mwari mugiyemo guhamiriza sinye byari serukira muco runaka cyangwa rya habaye nako kuko twahure n'abandi benshi baho byari bimeze neza cyane byari bimeze neza mwamanukanye igihembo cyane ni naho rugamba buriya naho muri Aziya niho nakwigo zina inyanayo umwarabu twarahamije turi ku rutindo kuko ari ukuntu batindaga tugakinira nkaho yari inyanja umuvumbu gakubita noneho abandi bicaye noneho umwana w'umwara baza kuza agiye gutora iyugi bihura nayo konsotsi kondera nsimbutse ngiye kumugwa mu mugongo mba ndaranje ndamusimbuka ngo ahirya mvuna umugara mugwa imbere kwa kuno umwana aza gutora iyugi rugamba hisa ahimbira indirimbo nk'inkuru ya kuya mato na maradio ngibinyamakuru byishanga byarashoje ngintamate z'u Rwanda twararujije ngindo hitika ngo induru na rusezano ruzesa n'inyana y'ingwe Ninyana yego. Iyo niho nakwiriryo zina. Eh atawuhindura ndirimbo. Eh yahungaho yasahira. Urumva urumunyabigwa mugabo. Yamvuga yabumagaga ibi cyane. Urumva eh ubwo wari kumugira. Koko nare cy'umwana nagomba kumukandagira ariko nahise murenga. Ndakata mu mugara ngwa mu nka nkuhoza umwana. Yego. Urugamba itakura akuri yo ndirimbo. Atakuri yo ndirimbo. Bega ibintu byiza cyane so. Nuko uvuga ngo mwarahavuye muhavuye hanyuma kugije kujya ni hehe hano hatandukanye mwese. Tugarutse twaraje tutatuye mu France mu France yari serukira muco byari festival twagiye mu France turakomeza duhita tukomeza no mu Budage imayanse hose mugenda mu byo dutarama none aho twajyanaga na nabashiki bacu amasemina makuru kuko hose mu barabo bababemera ko babaho nakwirirwa bitandiye mu maso ubwo twagiye mu France rwose turekina mbega ubwo twese twamamara cyane kujya tu uburato hita tubwata kugwa tujya musigaramo aragize mu rugo mwagendaga mu ndege mwagendaga gutyo mu bikorwa bitandukanye ntagafaranga karabonekaga eh cyo gihe baraduhaga da eh yagendaga neza amafaranga akabaho ibikagenda neza amasimbi n'amakombe aho mwabaga muri hose ibikorwa bitandukanye ibyabarangaga mbese intego yanyu yari iyi aho mwabaga muri hose yari umuco kwerekana umuco w'iwacu Rwanda mu ndirimbo eh Rugamba Sipiriyane mwabaga muri kunga ahantu hose. Rugamba twabaga turi gumwe kuko ni gumba yagomba guherekeza itorero rye. Eh, no mudamu barajyanaga. Wera sigaraga kuri. Sigaraga kuri. Yari mutima w'urugo. Hari uburyo runaka abantu bakunze gushidikanya kunze kuvuga ngo ari amajwi abaririmbwa ngo ntajwa rya Rugamba Sipiriyane. Wera hangaga kandi. Ya yakahanga gundi akabahereza. Na ndirimo ni nimwe gize yumvikana mijwi rye. Zo. Wera shakaga indirimbo akayivuga ibigwi. Ainyi afite ngo twamanutse Nairobi twagiye dukeye twese ngiyo tuba nk'abasingira tuba tuzanye inkwano nyihi uraberewe Rwanda nziza kuko twakinye Nairobi baradukunda cyane byagenze gute se kare Nairobi twarakinye nabo baradukunda baravuga mu birori bimeze bityo gihe naho hari iserukiramuco iserukiramuco n'iryo mwari mwagiyemo muri ibyo buryo bugiye butandukanye mbere yuko yenda tuza kugera muri za 90 gutyo ari nawo urwanda rwagize sanganye rikomeye cyane cyo kugwa muri genocide yakorewe abatutsi ubuzima bwari bumeze bite mbere yuko twinjira aho ngaho kugira ngo yazize genocide n'abantu yenda bagenda batandukanye hari indirimbo zagiye zikorwa na Rugamba Sipiriyane ivuga ngo harimo niyo yacaga barenga yuko agiye gutaha yari yarabyeretswe mwe mwabanaga byari bimeze bite Rugamba nge twarabanaga kuko bijyana bijya kuba hari iyo twagiye mu France tubona hari cyahindutse kuri we twese na twese ijambo twagezeyo dusatu tugeze mu Rwanda twaricaye tumaze kwicara tubona passport azira posteri zacu twafisha kugira ngo dukine tugasanga
nkije twahagaze neza tugasanga baducuritse basanga imitwe yacirareba hasi sinzi ukuntu bari babigenje bavuga ngo tuje ngo turasebye u Rwanda kandi twemika ari ntamara umuco wacu tugenda dukoresha tubona birahindutse kuryo hari umunyamakuru witwa Muhuri yari umunyamakuru wa Radio Rwanda kera yitwaga Muhuri yari konsiye w'ambasade mu France ego yatumire nabi cyane avuga ngo twebwe ngo turimo turasebye u Rwanda tubyaye ngo reka ngaza n'abanyarwanda ngo mu France ngo wadukubite Rugamba tibazane aho dagiye twasanga turimo tweturiza mu gakaseti mu buragashaka kubinyanyagiza muri muracuruza ariko twe twarangizaga gukina muri akaza kutudurumba icyo gihe wumvaga byatangiye kuza mu byabindi ariko noneho Rugamba tibana wanje mushinga ibirindiro mutarame mwimiki ntambwe intore yego ntawo bakora intambwe intore twese twimuka koko intambwe intore yashaka kwabwira iki kizi intambwe intore dukomeza intambwe yacu ntiducike intege twese dukomeza intambwe koko ubwo noneho amagara ambasaderi ambasaderi wa ministre w'intebe yari ndumva raho ari ministre w'intebe w'intebe yari mu muhe mwaka icyo gihe ni muri intambara igiye kuba ndumva ari Sengimana oya Sanzimana yari ministre w'intebe Sanzimana kuko yari mubyarawe nawe Warugamba Sipiriyane waravuga ati mukomeze icyabajyanye abo banyarwanda muri aho bashaka kubatesha umutwe mu bihorere hari abanyarwanda bishaka yoga mu France ubu noneho ahita bahise yahamagara ambasaderi amureba abo bantu uko bakinwege twa tugiye gukinira Marseille ubwo mureba abanyarwanda uko bakina murebe umuco bimika yaba abaraje gusebya rwatubyaye twarakinye icyo kuri icyo gihe nabamure iwo mugabo yahise abyira abanyamakuru bose ngo ni munsi aragenda tugakina twarakinye barumirwa basanga intambwe yacu ngacyari yayindi cyari yayindi nyirizina hari indirimbo yakoze avuga ngo iyo ni yani mu bihe bya nyuma mu bihe bya nyuma bye niyo yanditse amwe ni niriya gaca agaca urumva agaca gajinga ni wagabice kakomeje ibirindiro karimwe yavugaga ibyo yarebe kuko yasaga nk'ubonekerwa yarebaga kuri icyo kuko icyo yakurebyirebagaho yarakubyiraga yarakureba gutya gatakubwira iki nk'ubu yigeze kundeba giye bati wowe urakundwa aturan uza ubona ni impano nige jambo arimbiye kuko je nari muzame yego yari byo muri iki kiganza cyanjye ati wowe ntuzakira uzabona ibintu ariko aka kaboko kawe karimo inyanja itazagukiza arabikubwira kandi koko ndabibona ndabireba ndabona vi ahitya aka kaboko yarakarebye yarakarebye urakureba ati wowe ufite urakundwa uranabona ariko wapi yarabimbiye kuko Rugamba kandi koko ndabona byiza mbona nimbona cyo bikanyobera ariko nkanga kuhemuka urebye nibyo wagiye ubona nagiye mbona bakuye muri buraya bwose biraguranye cyane byo kuba humva umuntu atembeye buraya icyo gihe mu bikorwa nk'ibyo ngibye ndakavuga ati uyu munsi ndaho ngaho oya Rugamba yari yarabimbyeje no mu gihe cyo cyanyuma yaramfasha ati bafata batema portail eruki baje 94 tariki 6 mwari muri kumwe cyo gihe twari kumwe cyo gihe mwarabanaga mu rugo mu rugo nari umuzamiwe yarambye ati nya na ingo n'ubwanyuma bwanje duherukanye humura we ntacyo ko twaragiye Rugamba uramuhamagara ati Rugamba abasirikare ngo karame ngo Rugamba wowe watukaramo wadukarabisha ukaturogwa aturogwa aturanyiza uracyari mu Kristo ndati cyane ingabira zihanaguye umugaru ahanaguye inkindira hanaguye ijuru ndaryinjira mu mpamiriza yego Rugamba ari somushyira imbere ubu asura nabi bose bashira hari aba barabicyo cyo kurahavamo umwana umwe Rugamba witwa Sirida aracyariho nubu yari mu France abandi bahise unabonye Rugamba murashe nimwe narebaga urye mpita nguruka ngo mu kindi gipango hirya siniruka ngo ndenge cyane ngo nahise shingira ibirindiro bari abasirikare bahe bari baje icyo gihe ngo mabyara imana bari bangahe icyo gihe bari 9 numwe n'umuturage umwe arubatwaje sa stream harabo wibuka mase nk'amazina cyangwa se n'iki gihe cyake sinabamenye
Rugamba rwabonye. Naye ba nyine binjiye gutyo kuko nange ibyo urumva urupfu rwa rundimo. Wari wahiye ubwoba. Rwa maso ntiyabonaga ahubwo. Kandi ndeba gutyo habonaga mu mutima kuko nange igihu cyari cyaje mu maso. Ijambo rya nyuma yavuze wibuka rya riri. Ijambo rya nyuma ni iryo ngiryo yabyeru rugamba ati ijo yabwiye abo bantu. Ati nkindi rateguye umugaro wateguye. Inkindi bakenyera. Umugaro wateguye ni uwo mu ingabo. Nyende barwanisha ati ijuru nzaryinjira mu mpamireza hari sana sabye afite indirimbo ndiri baririmbye ngo nzatayereza ari munsha oya iyo iryo jambo iryo iyo ndirimbo yahimbye nyuma ariko ariyo yari yaririmbye ngo ngo ngombe nzira bandi twanyuraga mu kwese kwiziza mu birori uburyo wane yatinze n'abasana bandi ngo niba mwibarutse mikigoryi ntimuzahite mwica ngo mujugunye mu rwobo uburyo wane yatinze n'abasana bandi ngiyo nka muyigwemo mu nyibuka yari ndirimba agomba kuvuga ni naho yakuyeho iryo jambo ngo ijuru azagenjira muhamiriza Yeruzalemu cyo yaje nyuma nyine yaje muri icyo gihe ayiririmba we n'umugore we nabo bana bose ibyo umwana umwe mu bana bose icumi hasigaye umwana umwe gusa ni umwana umwe w'umuturage wa Zitoni Stanley Karaveru yajuje mukuru w'urukiko rwa Nyamirambo umwana umwe nawe yaguyemo aho yari yaraje kubasura icyo yewe tugenda ubwo gi nasimbye ngeze hirya ndicara gumpasanga abandi bahungu bakomeza hari umuzungu mbega ikigo bari begeranye cyari cya hari umuzungu kazi w'umukuru wa Roje ubwo naguyemo andebye narikanze mitamvuga nti rugambire imoro navuze igifaransa ntakizi azuko ageza amahanga yose nta gafaransa waruzi wapi no kwirwanaho gusa ni katuraturya ni bonjour ça va ça va bien comment t'appelles je m'appelle Camille ça s'appelle comme ça ya kana je ne sais pas nako gako kunye nako kunye ndabona nka nkakoresha inzogera yanjye rugambiremo yakubwiye ngo cy'umuzungu muzungu ayisagira gutya gusa nongera kuvuga noneho numva baje bahamagara ngo n'umuntu wewe wa muzamu baje bahamagara ngo zamuzamu muzungu kazahitagira ari yego nice cicica umuzuka z'ibyamaze umwanya numva hamagaye bene wabo hazi imodoka ya kuruwa ruje ihita imujyana asigara n'abantu aho ngaho nabo ntangira kubona bazana ibintu byo kuvuga ngo tujye gusaka yewe umutima urandya kubera cyakiraho nabaye si aho nambara nkine sinahati nkomo ubwo umwe yagiye kure bageze hirya yarebye asanga aho baryamye agaruka abonye aba nkimbwi ihuye ni ubwo byamaze umwanya tubona imodoka ihaje imodoka izihamagara siridare yari umwana siridare wa rugamba yari yaryamye nyuma ya se aryamye we yari yarokotse biro barashe se ruta rwikubitana hasi wahita agwana na se agwahita agomba gore none yarabarebye bose bamaze kugenda ahita ajya kuri telefone mushiki wa rugamba hano ibutare marita ati abantu bashize nangiye kuhamagara baze banyice bati subira ahandi tubyire nsanze imana aze agutware umwana no kubamujye bahise bamujyana wahitagira mu France imodoka yahisiza yuzi abasirikare bahamagara siridari bahita bamujyana nuko byagiye nanye sigara aho ngaho gihe kigeze ku kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu muri Kigali mpahura n'ibibazo ariko wageze no muri Kigali icyo gihe Kigali twari ari ku Kimihurura yari yarimutse mu Kigali turi ku Kimihurura kugenda muri Kigali muri ubwo buryo bwose ntabwo byari bikoroheye kwihangana icyo kora kwa kubana neza ya ntambwe y'intore yanyigishaga kuko ikitwaga amaseyiteri nato habaga amarushanwa yego nkatoza abaseyiteri yacu turimo tukaba bambere kuko abana natozaga babaga bahanga cyane ahantu hose mwagiye n'agapira narinze kugatera harya ku giseleziyane inateraga agapira cyane bigashyira kera ya bakankunda abantu bose mu bantu ugenda basigaye atuye ko harimo bagiye bahemuka bakaba bari kubibazwa n'amategeko kubera iki hari bamwe muri bo bavuye masimi n'amakumbi kandi baratozwaga urukundo ari abantu bamwe hakabamo abasubira inyuma bagahemukira abantu ni amacumu y'indatu twaze tuvuga nyine bashaka ku ibyinha ibyinshi by'inabi by'inabi niyo ngaruka yabo nyine bagiye babona barenga kuri yanshingano umubyeyi yadufaye nyuma yaho nyuma yuko amahoro agarutse mu Rwanda leta y'ubumwe ije kuki mutongiye kwishyira nka masimbi n'amakombe mubasigaye kugira ngo mukuremo irindi torero rishimangira
umurage mwasigiye na Rugamba Sipiriyane byarabaye twararikomeje Kigali rwose yego turarikomeza nuburira hari hari nakorari y'amasimi n'amakumbiri Kigali irahari ariko nyine akaba hari wo batamenya itoro ryarabaye rirakomera Kigali rirakomera rwose ryitoreza na nuburi gitoza ari kuri Saint Family kure noneho ntabwo rifite imbaraga nkiza nkiza mbere icyo kura mbivuze dorosahari sibyo kuba ari mu Bubiligi kuko mu bana barugamba hasigaye bane dorosi bwo ni dorosi rugamba ari mu fara mu Bubiligi hari na mukuru we Olivier rugamba ari hari ya Iremera Kigali yafite ubahasigaye abana bane hari n'umukobwa witwa dorosi na cyubahiro ari mu Bubiligi no mu Bubiligi wowe se kuki utagiye ngo wegerane nabo ukahitamo kuza kugaruka ku isoko nyuma y'ibyo byose nyine bo hari wari komeje yari hariye hari wari komeje kuko twajyagayo tukabareka intambwe tukabareka imihamirizo tukabagorora amaboko okay noneho wari ari imikayimika nyine yanda mubona ntibizavamo murabyiwe ah bo nyine bakomeje ubwo twebwe ahubwo twese dukomeza itorero urugangazi ubungubu niyo mu namaze kuva Kigali ndaza nge zino umukecuru anyamaze kwita imana ubwo twese tukurikirana itoro rya mise nationale y'ubangazi yego rugangazi rugangazi narwo rwarakomeje intambwe irakomeza uburaya turabukomeza busubira iburaya nanone mu rugangazi rwose uburaya twarabukomeje cyane itoro rirakomera rugangazi yarakomeye cyane rugangazi ubwo tugahora n'indahemuka turakina tugenda turi nyabutatu tujya mu Bushinwa Beijing nibona ageze Beijing wageze n'ubu baragenza amahanga umaze kugenda mu bihugu ingana narabwirutse na Aziya yose na Aziya America California narageze i Roma Roma nagezeyo yewe Swiss ego naraje gukomeza ndi mu rugangazi njya no muri Bar National ujya no muri Bar National ubu Bar National genda dukomeza aha nano uyu munsi nibikirimo nano ubu mu mateka bari ndimo hari giye twize gukora amarushanwa komeza intambwe ariko niba kubera amatoro yabaye menshi ubwano mu ntara mu bagenda twibagirana kugeza n'ubu ngubu so yenda mu buryo runaka uyu munsi wowe ku ruhande rwawe hano uri kuki udafata telekana nje hari abana bagomba gusigirana wa muco wa murage hari abana wigeze wegeranye cyangwa se abandi bana bakibyiruka batoya uri guha uno murage wahawe na Rugamba byaregezwe twabigezeho tugaserukira n'umurenge inkunga zibanye kuri jyewe mikora bamwe warirya gukimara nashingaga ibirindura abana dufite ahitoro ryari hari ryikwagira barya amahoro byarakinaga rwose ariko noneho amikoro aba make birangira ku buryo n'umubyeyi wa perezida wa repubulika wacu yaje kuri sare hariya tugaserukira nk'umurenge kigaragaza ubundi nta intambwe ibaye ukabona ugutera inkunga nta gihitoro ritagaragara byagera no kure cyane mu buryo bwawe yenda uyu munsi hari aho wageze hari ibihe bikomeye cyane wageze mutazibagirwa byagushimishije ibyo bihe n'ibihe mu ntambwe zose nagiyemo hari byinshi ngenda nibuka ijambo naganiraho na Rugamba Sipiriyane ari nyibutsa ni rimwe yambyiye ati inyana y'ingwe mu kirwa cya Paris ubwo twari butari ayimuka agi Kigali ati wowe urupfu rwanjye uzarubona yarabikubwiye yarabimbye ati wowe habure nk'imyaka ingese ngo yitabe imana ubwo yari yimutse muri Neresi agiye butari Ineresi ya tere ya majyambere turi inkingi z'u Rwanda ziruteza imbere dushyigikiye ubutegetsi ubwo niyo mateka wampaye nk'ayo iyo ndirimbo nayihimbiye niho yayihimbiye Rugamba harya si butare no habaye muri Yeresi nyine habaye muri Yeresi habaye Yeresi ariko ubundi habaye Ineresi dushyigikiye ubutegetsi n'imirimo butubwiriza nk'ineza y'Uganda yego niyo mateka Rugamba rero tumaze kujyana mwavanye muri Neresi hari butare yimukiye Kigali yimutse ajyanye ibyangombwa bya mbere yaravuze ati ngwino uzizana angeze i Kigali ngarukana n'imodoka ari mwemwe ati ninguhamagara uzizana nahise kuko nijyanayo kuva ubwo
arakubwira turi kurwanya za ruga eh ashakira kazi muri ovibare narahakoze ovibare ndamubyandikarananiye karaka zo kora iki kizamu akazi kizamu karananiye ashakira kandi muri imprimerie nationale hari kuri wampowe kazi ndagakora ubwo kigihe ndibuka hari mu kwezi kwa 10 umugi naho umeze gutye harimo aka harimo digidigi ubibona mbibona ubwo rugamba arambye ati ngwini wanje ngiwe akazi ko mu mugi ndakaretse ngiwe ngiwe mbiwe ubwo bwakiye mu gitondo hashize imizi gatabaza abayitabye imana gatabaza uriya wari ministre yego naciye harya hasi ku kinamba mu harya mu ku kimicanga yego mbona bikomeye rugamba ntihamenye igihe natahiye yego ubwo nakagera ino bahamagaye umupadiri hano mu cyanika mbarizaho karengane yaba yarageze aho ngaho yarahageze barabaza ati karengane yarahari ati na natanye nafata itike ngirango ngende ngibungi nge anyuhareze butare aravuga umupadiri ngo ampa amafaranga sigira bo mu rugo ngo ngibutare numva bucyane ibutare abana yo rwambikanye ubwo sinkigiye Kigali rugamba ati koreje kusha mu buzi ubwo rugamba ranganjyana I Kigali rya jambo yavuze huko ati urufunguzo rw'umunsi mbona ariko amagambo kuko yarerekwaga rugamba yarebaga ni iki kintu kigitangaza irindi jambo yavuze rigasohora kuko ryakabaye nkuko ari yarivuze hari nk'indirimbo nyinshi zagiye yagiye yavuga iriya ndirimbo yagaca urayavugaga indege indege eh kuko indege yajyaga arusha yagaruka umwana amagambo arimo muri iyo ndirimbo agaca nayahe ni ahandi ivuga ngo agaca gahinda kakagaruka umushwi nkuko kagenda buri umwana w'umunyarwanda wawe bagahura n'ikibazo nyirakore rwa kahanuye warashe kagaca nta wamenye uri ubwo ibyo yarabivuze iki yaririmbye muri ndirimbo niyo ndirimbo ngo agacaga gahinda gahinda kakagaruka ubwo akakaza akafata umushwi nkuko umwana w'abantu akabaragiye ubwo niba abanyarwanda bumvaga babibihangange bakomeye bagenda mukari ko nyuma y'iyo ndirimbo hari cyahise gihinduka indirimbo nyuma yanditse ni iyihe niyo yagaca niyo yanyuma niyo nanzata Yerusalemu nizo nzima zizanyuma aho umwama ndeje mahana yanjye ndaye iyo nibutuko wivugiye gandumu de so mundirimbo ze rero jewe kubera ko ntari muri korali intambwe yanjye yari uguhamiriza warucungarwa n'ikirenge n'intambwe nk'iyongiyo yavaga mu mushagiriro bawubonyemo nk'ikirenge abakobwa bakaba bagishyikiriye ubu bagahita bakomeza ibindi byabo bigagenda neza uyu munsi rero abantu bafite amatsiko nyuma y'ibyo byose uyu munsi hano hantu ubuzima buhagaze gute ese imibereho yawe ni iyihe ese koko ibyo rugamba yavuze niko koko byagenze cyangwa hari mpinduka zabaye imibereho yanjye icyonzi intambwe yanjye ndacyayifite yo guhamiriza ntambwe yanjye usibye icyorezo cyaje mu ntambwe y'intore ndacyayifite ntabwo uhigwa hari nubwo natozaga nigeze gutoza ururindo hari umusaza witwa Thomas bazatsinda nawe yaje agwa mu ntegeze umusaza Thomas Rugamba bazatsinda n'uwari ukuriye itorero urugangazi rw'amize national ubu aratoza itorero ry'umujyi wa Kigali ari n'igihe yigeze kunshakira akazi hari irurindo bahuwa kamize dynamique hari irurindo ku kirenge cya Ruganzo yego ndabona hari atwashinze itorero ikirenga yenda turatoza imirimo iza guhagarara ngarukino bamugani yandire mu Rugamba ndumva nzasazira Rwanda zaza ano ufite abana bangahe ufite abana batandatu bose muri abana hano bamwe barashaka imibereho za Kigali ufite batatu hanundi wateye intambwe yigira Uganda habona imibereho abona umugabo bo hano sigaranye akuzukurukanye n'umwana umuri n'umudamu wawe ubu ngubu nibumba nibyo bikorwa byo gukoresha inganzo ruhuza mangiyo murabizi na za Kigali havamo amavazi aya n'amasafuri ya gakondo inkono za gakondo ngizo
none zikagenda neza cyane umuntu agweragwere nk'uko nguka akabona imibereho yirinda kwanduranya yirinda kwanduranya ngo nkaya ndirimba rugamba nge menya gusaza ntanduranyije menya gusaza tanduranyije cyane nge n'umusaza rukukuri nabyiri ndabaho ngo basirimo bareke tujyane muri kabarete na za mirikone yewe ntisaza zigira na za mirikone ngo ya dawe swika bya nge menya gusaza ntanduranyije cyane urahura tuje uranyuzwe nibyo ufite nibyo ufite ikawa se ni yawe ikawa ni umuvandimwe wa mpaye kino kibanza n'umuntu aguye kino kibanza urumva yenda shako dusoza by'umwihariko hari abantu benshi cyane yenda bakubonye bakibaza uyu musaza karinganire namugiraho gute barashaka umurongo wawe wa telefone wawe utubwira no kubyira cyane 07 2 7 4 9 0 9 urayisubiramo yose 07 2 7 4 9 0 9 ni rihe jambo wabwira abantu bakunze Rugamba Sipiriyane bakunze amasimbi n'amakombe bakunze muri rusange umuco ushingiye ku by'amasimbi n'amakombe yagiye akora bitutse kuri Rugamba Sipiriyane mwenyewe no kuvuga ngo ni rihe jambo wababwira biturutse ku butumwa Rugamba Sipiriyane yagiye abahereza ugoma no gusangiza abandi bantu yenda uyu munsi badukurikiye muri buno buryo Rugamba rwose Sipiriyane kumuvuga ibigwi n'abandi bose bamuvuga ibigwi aha tari nabahanga abandi barava bati Rugamba ari umuhanzi byinshi yakoraga yaririmbaga ibyiza byubake igihugu Rugamba kareba kurayo akavuga ibigwi agatoza umuco abantu ndumva mu byange ku bwange Rugamba ibigwi namuvuga na muvuze nti nukumuvuga ibigwi bwakwiravuga cyane kuko yari umubyeyi cyane rwose mwiza utegeza gufata abantu akavuga ati kubana n'abantu badasezeranye yari umukristo wuzuye akanga kuvuga kubana n'abantu batabatije akakoresha uko ashobora akabashakira ishuri akadusezeranisha ku neza ni byiza kugira ngo tubane turi abantu bazima b'abakristo niki kintu bikira ku mudamu mu ntambwa ya Rugamba rwose ndumva nta kintu amuvugaho iki umudamu we niki kintu mwibukiraho nawe yari umubyeyi kuko we yari yarandeza ari n'ubu wacu yari akuzi mu buto kamudafroza mukansanga yari umubyeyi mbega bari kimwe Nibyiza cyane kandi by'agaciro gakomeye cyane kuba tugize amahirwe nk'aya ngaya kuganira n'umusaza karinganire ufite byinshi cyane yibukiraho Rugamba Sipiriyane ngira ngo ni amateka meshane abadusangiza nawe rero hari uburyo runaka ashobora kuba ufite amatsiko yo kumenya ibi bintu koko biteye gute ni uburyo bwiza ufite telefone wamuhamagara watwandikira muri comment kugira ngo ndazo zikomeze kugenda neza mbibutse ko turi mu karere ka Nyamagabe umurenge wa Nuwacyanika n'ubundi niho turi mu rugo rwa karinganire umwe mu bantu babanye Rugamba Sipiriyane by'umwihariko akaba ari mu masimbi n'amakombe nk'umwe wayoboraga intore by'umwihariko n'uyu munsi rero turi kumwe ahangaha karinganire rero tugira ngo dusoze by'umwihariko ariko kugira ngo tumenye karinganire uyu munsi gahunda ufite n'izihe z'ejo hazaza uhisemo guceceka neza neza ubushobozi buke butumye umuco wa Rugamba Sipiriyane yasize ugiye kuzimangatana neza neza hano ku isoko yavukiye so kuzimangatana usibye ko haje n'icyorezo cy'iyi corona ubu twarumiwe bamwe mwarumiwe nk'ubu bamwe twahaheraga nk'ikigali nk'ikigali bakampamagara nkajya gutoza hari nk'itorero ingeri y'abeza natozaga hari ya Kicukiro uzareba ku 2004 uzareba itorero nari natoje erira harahari 2004 uraza kureba yego iryo torero twaritoje rwose ubundi intambwe yangihoraho Ihora izana hora. Izana horaho kireka Imana nigira wejo ubundi kamubara ati ngwino wi musubirane ubujyane yane muri Yerusalemu. Mu mashami washibutse se hano nta wugukurikije. Bari bahari abo bana bakobwa biberaho Kigali mwana muhunga ari Kigali no mukobwa. No wagiye bugana. Abandi yako nabo baragweragwira. Harabagerageza se. Banaririmba nkataramo byafasha cyane. Nukuri. Tabona rega. Tona banashinguye barashinguye ese reka tugushimire cyane dushimire hano bari badukurikiye ngire ngo twavuga byinshi cyane nabwo twabirangiza ariko dushimire abantu babanye natwe nshimire abantu bashimishijwe na kino kiganiro ndetse n'abandi bacyungukiye mu byinshi cyane by'umwihariko mukomeze kugubwa neza ndi Ale Passe Kwizera muri kumwe n'umundi muzakomeza munabane ibihe byose n'iteka ryose uko iminsi izajya ihora isimburana by'umwihariko tugushimire muze karinganire dushimire umuryango wawe dushimire abantu bose
bagize ari kujya mu kino kiganiro kibagereho gahunda zanyu zikomeze kugenda neza aho muri Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.